cyambere urukundo bicaka biri kwizerana kwihangana n'amafaranga noneho ngeza n'umugabo adahari kubera amafaranga sibyo kujya wese nasubira urongo ndahari se urongo nyange nibyo uri kukubaza nyine nyine icyo mvuka ibyo byurugendo ni hanyuma yo gufata irembo shebe bivangira umusaza niba yabishatse bifata umwanya Njye nagiye kubona mbona umuntu ari aho arahice nkagira ngo nshyitse naragutegereje ndambaza utegereje nte birumvikana niba hari impinduka ibaye mu rugo byanze kunze tugomba kwimenya ariko uburyo tu travoyajemo urabizi ko yaje cyagiye warumaze iminsi uri mu kazi cyagiye warumaze iminsi urimo gukorera ibuye yaje udahari ubwo rero mu kuza ndavuga nti nanjye urumva nakomeje kuba bize mu kazi ngenda ngaruka ninjoro nzananiwe ariko urumva iminsi icyumweru amaze hano mu rugo ntabwo ari cyinshi se kibi we waramemukiye Mais c'est ça, je suis dit que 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 je suis dit Je ne sais pas si tu es un peu plus. Arabanye bagenda urakira unyiriyaho nyiwigira karakajya he mu rero nagiraga umfashe ufashe kinono ufashe ni ikintu gigiye gitoya ndashaka kugaruka hano ugaruka he hano umva kose ni igihe gitoya na umva na rwose mpatinze nahamara nk'iminsi ibiri yonyine ubu se noneho ugiye kugaruka hano byawe kugenda ikihutera kuwaje unyirya ngo avuye ngo muri ibyo wigize karakajya ubuse ubu noneho uragira ngo ubuse hano urahaba gute urasekura imiti urabyemera noneho mupfumu turaje tujya gucyura gurura byahindutse warahindutse ubikize warahindutse ubu nawe ubu mupfumu cyangwa umva hari ibintu nakoraga kera ntashobora kukora bitewe n'imyizerere yanjye ahubwo ngiye icyo ugiye urumurokore urumurokore nabo ndi umurokore ariko hari ibyo naretse narengize ngo naho wararozwe nka babandi bo babyimbyinda ngo na maturo mupfumu ubushize turi kumwe nakubwiye ko ahantu ndi meze neza pe nta kibazo wari umeze nta kibazo wari ufite
ariko naratekereje nk'umuntu w'umugabo mbona nta bugabo bwaba burimo kuba ahantu bakugaburira ibintu byose babigukoresha ibyo bintu njye nabonye atari byo babwira ko nshaka kugenda kandi mu by'ukuri ni ahantu mfite wo kwerekeza impamvu ndi kugusaba iminsi ibiri ni uko byibuze muri iyo minsi ibiri n'abandi gushaka aho mba ndi gushaka n'icyo nkora none si icyo wanze n'agasuzuguro nanze agasuzuguro ariko uzi kuba ahantu bakugaburira mu gitondo unywa icyayi nta kindi kintu ukora ndetse koko nta kintu ushoboye wahagumye urahunga icyo umwana karindwi inzara arindwi imirimo umwana arindwi inzara ntabwo arindwi imirimo ubwo wanga gukora ubuze hano niho aha bakazi nabikubwiye wajya utega amatwi ukumva yagenda urimo urakwepa imirimo umva se hari umuntu nge nasabye ko yangurira moto urumva ukayizana hano ndacyategereje yizane tuyirye si iyo moto yizane tubyawe ni ukurya gusa ibyo ni uguhemuka gusa uzaguma gutyo niyo mpamvu ubonye ibintu byose nkwicaza se ngo nkugire n'inama umva se nkubwire uwo muntu rero mu by'ukuri nanguriya moto nzajya mu muhanda njye muverisa bitanu ku munsi ariko muri iyo minsi ibiri impamvu ngusabye iminsi ibiri mu by'ukuri nize ariko se iyi mvura iyi yihorere ndabizi bihuye n'ibi bintu byawe byinshi ni uw'akazuba ko kari kwaka se none se kuko njye ugiye kunyagiza ariko nigire mu aguma aho ngaho ntacyo urumunyu se wowe nta kibazo upfa kuba wemeye ko uzajya ugira gute uzajya ufasha imirimo ya hano uzasekura imiti uzagira ute dujyana no gucuragura niba ubyemeye njye ibi bintu byo ibyo nabivuyemo aho ngeze ndi umuntu uzi ubwo urashaka icumbi niba utabyibishaka none se guha umuntu kurara aha ngaho iminsi ibiri yonyine urumva ari ibintu bikomeye nk'abantu babanye ko ubuse njye ntabwo nagucumbikira n'umwaka wose ugashira ubuse ntiwigeze kuba iwanjye nigeze nkwishyuza iki sawa ngaho nta kibazo uzaza reka nta kintu nakwima ni wowe uba wigira ibintu by'imiti rwose wapi sawa reka ngende simbuka ntagiye imvura iyi ntayo iyi ntigi ihagarara ku mabati sawa sha avuze inkweto uzayisekura n'utayisekura uzahita uva aha ngaka ya hanyuma nagira ngo rero mbwire ya misiyo naguhaye igeze he bose nk'uko biteye rero akazi kanjye gakora neza cyane twari wambwiye ko ngomba kumenyera amakuru ya deo deo rero naje kumenya ibye byose hanyuma mbwira wageze kuki deo buriya avuka iburasirazuba niho yize primaire arayirangiza atangira secondaire ageze mu wa kabiri secondaire atera umukobwa biganaga inda aratoroka arahunga araza ahungira Kigali ageze Kigali amakuru ye narakurikiranye nk'uko wari wabinshinze ageze Kigali ajya gutya aba umumotari anyonga moto kweri uzi ko abamotari bakunda kujya guhura n'abantu benshi abahuye n'umudamu umugabo bita Itangishaka Paul ya niwe wamuhaye akazi ko mu biro ko muri ofisi amakuru ya Paul amakuru ya nayo ngayo amakuru urimo kumva none ndimo kumva vangavanze njye icyo nashaka kumenya ni isano iri hagati ya Deo na Florence none urimo kumbwira ngo Deo ngo yavukiye mu burasirazuba amakuru njye mfite ni uko Florence ndetse n'umuryango we wose baranabana twabyirukanye ndabazi twabyirukanye hano mu mujyi wa Kigali uburyo urimo kumbwira ko Deo avuka mu burasirazuba kandi nzi ko Florence ari uw'i Kigali urimo kumva naho harimo akantu kurujijo ntakarimo uwo muntu none witwa Itangishaka Paul uwo mudamu w'umugabo witwa Itangishaka Paul ndumva nawe harimo kumusobanukirwa neza uwo ari we yaba se ari Paul nzi aya ndumva narimo kubisobanukirwa ukuntu bimeze rero Deo yavukiye iburasirazuba ariko aza guhungayo ateye umukobwa biganaga muri secondaire inda kuko na mashuri ya secondaire niyo yarangije icyo nashaka kumenya nagira ngo menye niba koko Deo avukana ari isano afitanye na Florence kuko Florence undi muzi ko ni umwana twabyirukanye mu mujyi wa Kigali kandi ndabizi ko n'inkomoko yabo ni mu majyaruguru ni abantu nzi inkomoko yabo neza ubwo rero kumbwira ko Deo atigeze aba no mu majyaruguru atigeze anavukira ahubwo ukambwira ko yavukiye mu burasirazuba
numva ari ikindi kintu cy'uburizo ntarasobanukirwa. Oh ibyo nabimenye cyane. Yavukiye burasirazuba ahahunga ageze mu makabiri segonde kuko na segonde ntiye irangije. Hanyuma ngo ageze i Kigali yaje kubyara umwana afite umwana. Eh aha. Ariko sikwiye inkuru cyo kuba ari ukuntu. Uwo mukobwa yateye inda bafitanye umwana mukuru. Hari amakuru Petit Frere yamaye mu minsi yatambutse ambwira ko ngo dushobora kuba afite umwana. Cyo kirashoboka. Ahubwo iyo nkomoko niyo ndumva ikirimo kunterera. Umuko naho ngaho ni burasirazuba. Akikiga primaire na secondaire akayitangira gera mu waka gatera umukobwa inda. Ubu rero ntago ugafite bwo umwana mukuru. Ntago ndanyurwa kuko ndashaka kumenya isano iri hagati ya Deo na Florence. Kandi amakuru nje nshaka kumenya ndumva utarayangizaho neza. Ntago ndanyurwa. Ntago ndanyurwa. Ubu rero sinzi ikintu tujye gukora ndabona akazi kagikomeje. Yeah. Ndabona ukwiriye gukomeza gutohoza. Yego. Kuko ndashaka kumenya Deo wanyawe uwari we. Amakuru nje mfite y'inkomoko ye Florence ko Florence ambwira ko Deo ari umuvandimwe wari musaza we. None inkomoko ya Deo itandukanye n'inkomoko ya Florence. Umva ko rero akazi karacyari karekare. Ndacyashaka gukomeza gucukumbura amakuru ukamenya niba wenda iwaba ari mu burasirazuba wenda nta n'inkomoko yabafite mu bijyanye wenda no mu majyaruguru cyangwa se wenda hano muri Kigali ku buryo namenya ngo kuko nibura nta cyo ni burasirazuba kuko niho yize primaire ahatangirira na secondaire ntiyayirangiza. Nashaka kumenya amakuru afatika ku buryo namenya uburyo mpuza ubuzima bwa Florence n'ubwa Deo kugira ngo umenye isano ya nyayo iri hagati y'imibanire yabo. Nta kandi kazi ndagakomeza ariko nta kibazo. Ako nta kandi kazi ndagakomeza byose ngomba kubigeraho. Ndeka ngusabe ukomeze ucukumbure. Nkurambirwe ukomeze ucukumbure amakuru yamenyere neza kuko ntago ndanyurwa neza rwose. Reka rero ubwo dukore ibishoboka byose uwo ukomeza akazi umenyere ubuzima bwa France na Deo ariko cyane cyane umenyere inkomoko ya Deo. Ba niko biteye. Ubwo rero reka ngusaba ukomeza akazi kawe. Yeah. Nanjye ubwo ndakomeza menye niba ari icyo dushobora kuba wenda twamenya kisumbuye uretse ko nanjye ndakomeza neke cyane menye. Yego. Niba koko Deo ari uwo mu burasirazuba nta handi hantu. Kandi inkomoko afite. Ah. Ubwo reka dufashanye akazi rero dukomeze twese tuneka ayo makuru ndaza kuguha igisubizo. Sawa sawa. Nawe uko bishoboka byose nibura mu minsi nk'ibi. Na masaha ibyo. Na masaha. Bigerageze kuraza kumbwira rero. Sawa sawa. My sister. Oui. How are you? I'm fine. Okay. Mais c'est ça. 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 Je ne sais pas si vous avez un bon travail. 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 Vous urakoze kuza nakwamagaye kugira ngo tuganire. Sibyo. Nta kibazo muteze amatwi. Urabona ubukwe bibisaba umuntu gutangira kare. Urwego rwo kwirinda gupanika, kuvunika cyane, gushusha mu gushora mu mutwe n'ibindi byinshi bitandukanye. Bibisaba rero umuntu gutangira kare. Rero ndifuza kumfasha. Sibyo. Ubu turi gutegura kujya gufata irembo ejo bundi twabivuganye na Daddy. Nta kibazo ni nawe wabinsabye mu byihutishe y'ibintu bitinze birapfa nawe uramuzi. Ubwo rero ndifuza ko hari ibintu bimwe na bimwe ndebera. Ndabyibuka sinzi niba ariko bikimeze ku Gafurance tujya gufata irembo. Ndaza kwibuka neza ibyo twasabwaga ariko kubera akazi mfite ndashaka ko namfasha kugira bimwe na bimwe twegerane. Sibyo? Urabizi Pamela ni nk'icyohe. Ndabizi. Ntabwo n'ibiri hanze nta kintu na kimwe bayitayeho. Ndekareka umusazi kareka ndabizi nagira ngo mfashamo. Nta n'ikintu namubwira ngo mfashamo muri bino amfashe.
sibyo kandi nanone sinagira ibintu umushinga ubushinga kubera n'ukuntu yitereye n'umusazi uriye reka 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 ubwo rero ubwo utazanakora nikose ndashaka ngo umfashe kumenya n'ibiki bikenerwa mu kujya gufata irembo sibyo ntabwo mbyibuka neza ndaza ku sinzi niba uriya musaza nawe reka nkubwire Paul abizi uri musaza wanjye umwe mubo nkunda uri wa mbere n'ukuri ndahari wowe tegura sibyo tegura ibyo wumva bishoboka uzajya umbwira ndahari nawe ibyo byose urimo uratekereza ndabizi turahamagara no mu rugo bari budufashe no kubyigaho byo byose bari budufashe kubyoruganiza nanjye ngiye kugenda mbitekereze ibyo imwe tuzakenera ndagenda mbishyira iruhande rumwe njyandika nzakubwira ndabizi tuzafatikanya kandi bizagenda neza mfasha mfasha kabisa kuko urabona kano kazi kanjye akita inkunga kurikirana kandi naho ntize nyine kubona ibyo byose no kubaho n'ibyo byose birasaba rero icyo nzajya amenya nshobora kutamenya ibiciro n'ibiki nkakohereza kandi kumbariza sibyo ndashaka ngo wihangane Sechibi, sechibi wei, warame muchie. Narimbaye onuje, n'umuryango wanje. Narubahwaga, umuryango wanje. Warashe uransenya, urandimbuye. Sechibi.